Ugira abana bangahe? Batatu, ariko nyine nakubwiye ko hari umwe witabye Imana. Ubwo nagomba kuba mfite four boys, ariko ubu hasigaye batatu. Abahungu batatu. Yeah. Nta muntu uraza akakubwira ati: "Jyewe ndatwite," kandi ntuti inda yawe, akubeshyera tu? Mbeshyera? Ukaba ubizi nyine ko akubeshyera, akakubwira ati: "Jyewe uyu mwana ni uwawe, niwe wanteye." Kubera ukuntu ndi autoritaire, ngira n'amahane cyane, urumva niyo wenda ari histoire zimwe n'aba narageranye n'abacopine, ntabwo yatinyuka kubimbwira mbeshyera, kuko azi ko namumerera nabi cyane. Ntabwo birambaho. Wowe se ntawe wari wabona ukavuga ati: "Sha, uyu nguyu, ariko nubwo mvuze gutya, ariko uyu ni uwanjye"? Bigenze gute se? Ubwo abana bawe ufite ni batatu wemera n'uwo nguwo? Ndamutse mufite n'uwundi namwemera. Ese wa mugani wa niki cyatumye utamwemera? Abimbwiye, nkunda abana buriya cyane, surtout banjye. Rero urumva ngomba kubakunda cyane, mbagiraho affection nyinshi cyane. Abana banjye ndabakunda cyane. Yeah.